Hey guys, mbanje kugusuzaho kandi subscribe nawe utari wakanda subscribe mwatsi n'icyo giye mukanda subscribe rwose. Wewe wakanda subscribe biye byiza wo uhuye mwakurikirana ibiganiro tukugezaho hano kuri News Showbiz TV rwose urumuntu w'agaciro urumuntu w'umugabo kabisa. None tukaba tugiye kugezaho ino story cyangwa inkuru y'akababaro y'uyu nguyu Miss Muheto rwose ubu ngubu uri mu maboko atarayo ubu ngubu tuvugana akaba yarakatiwe n'inkiko cyangwa akaba yaranyuze imbere y'urukiko rwa Kicukiro. Uyu Miss Muheto wagize imbere y'urukiko rwa Kicukiro akaba yararegwaga ibibazo ibirego bine harimo ikirego cya mbere cyo gutwara imodoka yasinze, ikirego cya kabiri cyo kuba yarwanya inzego z'umutekano cyangwa agashikirageza gutoroka mu gihe yafashwe, ikirego cya gatatu ikaba ari cyo kunywa ibiyobyabwenge ndetse no ikirego cya gatatu ikaba ari ugutwara ruhushya abifitiye. Uyu nguyu akaba yaragiriwe inama nyinshi cyane n'abayobozi yuko ashobora kugenda agahiga agafata perime agakorera perime n'abandi ariko agakomeza akinangira mu matwi. Ikirego cya kane akaba ari nacyo yahakanye nuko ngo yarwanye ngo ninze ngo yashiturutse nyuma y'uko afashwe. Uyu akaba yaraburanishijwe ku rukiko rukuru rwa Kacyiru rwose. Uyu nguyu Miss Muheto akaba yarafashwe atwaye imodoka nta byangombwa afite. Uyu Miss Muheto rero akaba rwose yarahamwe n'ibyaha ndetse akemera ibyaha akanasaba imbabazi. Ubu ngubu urubanza rwe rukaba ruzasomwa kuri 6/30 z'ukwezi kwa 10/10. Ubu ngubu kabisa Miss w'igihugu cy'u Rwanda mu maboko ataraye mu nzego za ribu muri make yibaze nimba Miss we ku giti cyiwe Miss Mani w'igihugu afata umwanya akagenda agasinda agapfa agapfapfana. None wewe kirwa wibaza ibyo ngibyo yibaze abasigaye abangaba batara Miss abangaba batara abana n'abo batara abana bakomeye abo ngo bari hasi abangaba bari hasi uragenda ugasanga umukobwa yaragiye ashinganije saba byeyi baze bro Miss Mani ni umuntu wundi wagakwiye kuba yaba urugero rwiza n'umubandi bana tu ugasanga niwe muntu ibyo byabwenge byishye ribu ikamutambikana ribu ikamutambikana no muntu yange nafate perime bro agatwara na perime agatwara yasinze ariko nge ikibazo nagarishye n'umwana w'umukobwa tu ikibazo nagaho n'umwana w'umukobwa nuwo basangiye iryo njye mba mbyumva ni gute umuntu asangiye n'umuntu akabona ko yasinze akamureka agatwara imodoka bikumba ni ikosa rikomeye. Umuntu mwajyanye mu kabari yaranywe yarasinze uramuretse atwaye imodoka nese ubwo wumva bibuze kugenda gute mana nawe mbwira ni nkawe bibayeho bro ujyanye n'umuntu mu kabari muranywe murasinze uramuretse atwaye imodoka nyuma gakoze impanuka rwose n'icyo ndimo gusaba ribu nuko nabo ngabo bamunywesheje yabakurikirana ndetse bagashirwaho ibihano nayo bakaba bahanirwa hamwe n'iyo kintu umva nasabira abantu banywesheje n'umwana w'umukobwa kugira ngo asinde agatwaye imodoka akayigongesha. Uyu rwose ni Miss w'igihugu kabisa cyokoze amana mu Rwanda tu mu Rwanda si hose ariko hari ababyeyi barumbije abahungu ibintu byarahindutse ibaze Miss w'igihugu rwose nkomba ngo ari muri yombi. Reka dukomeze n'indi story afata ku mavuta nawe mbabwire ngo urubanza rwe rwagenze gute. Urubanza rwafatamo ku mavuta rwo rwose uyu nguyu Miss Muheto yaratakambye rya danje bituma uyu nguyu ufata ku mavuta atabona uko aza kuburanishwa n'inkiko zibishinzwe mu rukiko rukuru rwa Kicukiro. Uyu nguyu ufata ku mavuta ubundi mbere yo kugira ngo bamushinze ibintu byabo ubundi mbaza ngo uyu nguyu ufata ku mavuta arashinzwa ibyaha byo kuba yakibasira arashinzwe ubundi nawe ibyaha bigera muri bine. Fata ku mavuta icyaha cya mbere ashinjwa ni icyaha cyo kuba yakigamba yuko inzego z'umutekano nta kintu zamugira yuko akomeye. Ikindi cyaha cya kabiri ashinjwa ni ukwibasira imiryango cyangwa kwibasira umuhanzi ku giti cyiwe ugaharasinga bro arazira icyari harassment kwibasira umuntu ubundi ukamusereza ukazamo ibintu by'umuryango ndetse n'icyaha cyo gukoresha social media nabi. Icyo ngo ufata ku mavuta arimo kuzira aho yaragiye kuburanishwa mu rukiko rukuru rwa Kicukiro akaza kubura umwanya wo kuburana kuri ikintu nyine akaza kubura umwanya wo kuburana kuko uriya Miss Muheto urubanza rwe rwatinzemo cyane bigera nk'aho amasaha arakura. Uyu fata rwose
yabona umwanya wo kuburana cyangwa wo kwihakana ibyo yakoze ko muri nta kintu aburana kuko ngo bagize gutya ngo baramupima n'ubwo bangagapimo kamupimye ngo kenda guturika ko ubundi Kagame n'uvugisha ukuri ubungu rwose uyunguru fata ku mavuta agapimo kamupimye kabisa ubungu tuvugana kenda guturika kuko ngo yanyweye urumogi ruturwo Babu Maria yanyweye makuru mfite ngo uyunguru fata ku mavuta rwose no ngoma mashya nuza ya Bruce Melody na coach gaye rwose ni ngoma mashya yabo ngo yanyweye urumogi ngo rutalis ngo Bruce Melody yanywe kuko na ko Babu Maria yanyweye kibazi kwa nguye urumogi ku kigero cya 280% mu gihe undi umuntu utari wabatwa na rugo abafite 4.6% ku yungu iwe afite 280% kuko amagambo urango warebye ngo basangaga amagambo avanga na gare yavugaga ibyo byabaga byamuvugisha bamupimye ngo basanga ngo ahubwo ngo byaramurenze rwose ngo ufata ku mavuta wenda niba mufunga ngo bamuhezemo niba ko cyane muri ibintu akoze bamukubita nk'umwaka cyangwa amezi atandatu rwose akaba yitekereza mu gihe bamuvuga yuko bashobora kumufunga hagati y'imyaka 7 cyangwa 10 gusa njye navuga ati nk'uyu musani bamukubita amezi atandatu y'ubuginga cyangwa umwaka rwose agaruke are nimba wenda zagaruka yashize ubwenge ku murongo yifata ku mavuta zagaruka yashize ubwenge ku murongo kabisa rero wowe ukurikiye no channel Channel News Showbiz TV cyusabwa nuko natanye mbikubwira fata amasegonda agira muri abira sigaye ukanda kuri aho kantu karaho ngo wasibita subscribe ubone tujye tubana buri munsi ku mwana w'akantu kazagira bitanofikesheni nyine nkazanyaraho ikintu ukakibura ciao.